Yes, umunsi rero twakiriye Kwizera Alivera, ni umwe mu bakobwa 33 bari guhatanira ikamba muri Miss Global Beauty. Ubu rero bari mu cyiciro cy'amatora yo kuri internet azarangira ku tariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu, sibyo? Yego. Nibyo? Yego, nibyo. Uhagaze gute mu matora? Neza. Bitari cyane ariko neza, nzi neza ko bizagenda biza. Hari icyizere? Hari icyizere. Yego, Alivera, meze neza? Yego, meze neza cyane. Ibintu by'imikufe mu ijosi, ukuboko, uwo mukufe waguze angahe? Ntabwo nawuguze hano mu Rwanda, ariko nawuguze nk'amafaranga nk'ibihumbi nk'ijana by'amanyarwanda byose. Uri ku kuboko? Byose na shanete. Byose hamwe? Cyangwa arenga. Wabiguriye he? Kuwete. Muri Kuwete? Yego. Ntiwagiyeyo se? Yego. Mu biki? Nagiyeyo gatoya kuhatembera. Wafashe umwanya wawe wishyura indege ujya muri Kuwait? Yego, hari amahugurwa nafataga gato nyuma ya ndagaruka. Yari amahugurwa ajyanye n'iki? Bya shooting byo bya filmmaking. Filmmaking? Yes. Urashaka kuzavamo mu kinga filime se cyangwa utunganya filime? Ya, utunganya filime, ibintu by'amavideo. Nizo nzozi zawe? Cyane. Yego. Kuwait se kugira ngo uboneyo izo training byaje gute? Ya ni link nabonye nyine ndayaplayinga ndagenda. Wamaze iyo nk'igihe kingana iki? Imyaka ibiri. Imyaka ibiri? Yego. Mu myaka ibiri wiga gutunganya filimi wungukiye iki? Ni byinshi cyane, wenda cyane cyane nk'ifoto ntabwo nari mbizi cyane, ariko ku rwego rwiza rwo kuba nafata amafoto asa neza anayeditinga. Yego. Noneho iki kiganza tuze kukiguha ukeditinga cyane. None se arrive mu gihe cy'imyaka ibiri wamaze muri Kuwait, nibyo washakaga no kwiga ubwo wenda tunaze no mu buto bwawe, nibyo wize cyangwa nuko ari passion ushaka? Ntabwo aribyo, neza ndangije secondaire nabonye amahugurwa ho gacyana mu Rwanda, mbikora amahugurwa, mbibonye mbonye link numva ni nziza, nyine mpitamo kuba nagenda. Mu mashuri yisumbuye wize ibiki? Wize comptabilité. Wize comptabilité? Comptabilité se na filime byaje guhura gute? Ubundi mu buzima busanzwe wumva ari ibintu bidahura, ariko uko akunda umuntu aba ari mu rugo atarabona akazi, naje kubona umuntu w'umushuti wa famiye arivuga waza ukaba wibereye hano ukajya ubyiga ureba ukuntu abandi babikora, mbona ni ibintu byiza, nzakubikunda kurusha ibindi byose nigeze gukunda. Bishatse kuvuga ko si ibintu wakuze ukunda? Oya, nta nubwo numvaga nari nzi ko bafotora noneho abandi bo mu nzira batambuka. Ya, ariko nyine nyuma bigezemo nibwo nabikunze cyane, mbona ni ibintu nkunze, numva nibyo nanakomeza mu buzima bwanjye. Wavuze ko ari imyaka ibiri wize muri Kuwait, igihe iki ni muyihe myaka? Nagiye 2019 nagarutse ejo mu kwa gatanu matariki ya mbere nk'atatu nibwo nageze mu Rwanda. Ntiwakumburaga famiye? Ibyumva ndayikumbura cyane, tuvugana kuri WhatsApp, video WhatsApp, yego, nuko mugenda mu communicatingana n'umuryango. Ubuzima bwo muri Kuwait bwari bumeze bute? Nk'umuntu utarahagera umubwiye wenda nk'umujyi wari utuyemo, ubuzima bwari bumeze kuko ni he? Ni ubuzima busanzwe nk'ubwo n'aba Banyarwanda hano mu Rwanda tubamo, ariko ntabwo hari haba ubwisanzure cyane nko mu Rwanda, ariko ibindi ni bisanzwe. Ubwisanzure navuga gute? Urabona mu Rwanda buri wese arishyira akizana kuri icyo ushaka badakurikije ngo uturuka, ariko hariya wenda n'imirimo yagiye kuyikora no mu mishahara yabo bahemba bakurikije aho umuntu aturuka, umugabane umuntu wese aturukamo. Niyo mpamvu mvuga ngo nyine biratandukanye no mu Rwanda, ariko ubuzima busanzwe mibereho uretse bimwe na bimwe bitari mu Rwanda hari bihari mu Rwanda hari utabona, ibindi ni bisanzwe. Yego. Wabonye diplome? Zari training, ariko bya certificate nagarutse mu Rwanda nko gusa nko kuri stage binkundiye nzasubirayo. Yego. Wize comptabilité ariko wanafashe training ku bijyanye no gutunganya filimi? Yego. Ni gahunda wumva ushaka kuzakomeza se ibya diplome ya comptabilité ukayishyira ku ruhande?
cyane ubu byo nkunze cyane ni bya video bya filmmaking muri kobete se ari nka filmi wagizeho uruhare mu gutunganya uyu munsi uvuga ko filmi nakozeho cyangwa se ndari mishinga ku ishuri mwagiye mukora ya filmi aho kubera nge nkigera iyo hashize igihe gito kuri umuntu abakiye organize hahise haza corona aisa cyeze cya corona numva kwari kwiga online urumva rene mpamvu nese nigarukiye mu Rwanda niho byari binyoroheye kubona ahita mbona ahantu mbikora yego hariya byari bigoye corona kubona ahantu n'abantu bakoraga online benshi urumva rero byose bituma mvuga byiza nuko naza hano kubera ko hari n'abakozi babaga bagabanyijwe bakoresha uruhererero rimwe muri Kuwait icyarabu icyongereza ukoresha icyongereza ariko icyarabu gake gake nacyo ugenda ukimenya kitari cyinshi ari cyo bamenye ubuso oya se cyinshi cyari cyo uzavuga mu kiso n'ibiri mu nenda mwaramutse nkuko wabwira umuntu mwaramutse so tsunda byuka we maze kubyabwira mu gihe mitsi mitsi mikiko akara dukoresha icyongereza gusa ariko namwiriwe kubyibuka ndabikubwira nza kubyibuka ndabikubwira wenda gushimira kubwira ibintu shukran byiza cyane tamam ya n'utuntu n'undi nahari aya ibintu wakura ketse uri nk'undi kuvuga nawe cyangwa umva nka voice ziwe z'umuntu runaka uriyo ariko kuvuga ngo bite biza nabo bari babizi ntabwo nayo kundaga yego Arivera w'imyaka 25 wabaye muri Kuwait uyu munsi mu Rwanda ibyanye se na filimi muri ubu ngubu uri murabikoraho abana wanyu muri gufatanya bimeze bite yego araho ndi gukorera ubu ngubu uri murakorera hehe Kabuga muri Divis Studio uri kubafasha mu gukora mu bijyanye n'iki ifoto cyane mu gufotora yego abantu bazwi se mumaze gufotora cyangwa nabikabuga gusuri muri kwana urumva mumaze ibyumweru bibiri rahise fotora ahantu mu bukwe sinzi nda ngo barazwi cyangwa ntibazwi ariko na foto ahantu mu bukwe yego nakazi ariko nakazi katari kamenyerewe kenshi ku bakobwa n'icyo gufotora ukabona nk'abantu barakutegereza cyane kujye ntago binungura cyane ko ngenda na hariya narabikoraga ariko ya abantu benshi birabatungura ku bindi numvaga mu Rwanda bitagombye kuba bitungurana ko harimo abakobwa benshi babimazemo n'igihe bagiyemo imbere yanjye gusa si henshi ubasanga yego na challenge ujye uhurana nazo muri uno mwuga ntazo nta kidasanzwe navuga ntacyo pe nta challenge zirimo kuri njyewe kuri wowe se n'ubufite wenda nk'ikibazo uvuga utwenda ari nk'umuntu w'umugabo uzanga kuma akazi wenda tekereza ko akobwa wenda ntabwo dushoboye avuga twenda shaka tuzayifata neza nk'uko mbishaka n'ubyo bitekerezaho mu Rwanda turi mbona tugeze ku rwego rwiza rw'imyumvire nta muntu kivanga akazi nakumukoka cyangwa nakumuhungu ubona turi ku rwego rwiza rwo kumva ibintu kimwe umuntu umukoresheje ukaba ntabishoboye ubibona nyine ko atabishoboye ariko ntago yakanga kugereza akazi ngo n'ukuri umukobwa ntaho ndana bibona kenshi ahubwo baba attractive yo gukoresha umukobwa cyane cyane muri aka kazi ese muri Kuwait waririhiye yego nafashijwemo n'abavandimwe n'ababyeyi yego uvuyeyo rero unitabiriye amarushanwa yego ka Miss Global Beauty yes ni umufotografe naho wagiye marushanwa yaje gutebye hari groupe nabagamo iri kuri muri WhatsApp mbona link y'amakuru bisanzwe nakundaga gusoma amakuru mu Rwanda mbona nibyo nsomye ndabisoma ndibyo basaba ndibikurikizwa numva na n'intego zabo numva ndabikunze cyane ndavuga ya ndekangerageza amahirwe na applying nuko byaje ura applying yego komeza urugendo bigenda gute rero maze kwa applying ba byamaze nk'ibyumweru bibiri nta gisubizo ndabona barambwe ngo baraza kunsubiza hashize ubwoba muri wowe no ntago bwari ubwoba bwinshi gusa navuze ati okay ubwo bashobora kwa nashize ibyumweru nawe nageze numva nabyibagiwe ndaba bashobora kuba wenda barabonye ari byo ntujuje wenda bakeneye hashize ibyumweru bibiri nibwo naje kubona groupe yabo ndabanze nyoberwa ibyo ari byo nyuma nyine nza gusangura palette yanjye ndikina mu gikari mbona nyine nibyo ngo nyuma nyine bashe kudusaba amafoto turayatanga video we nayo ikoze namaze kugera mu Rwanda yego video nayo ikoze mu Rwanda bivuze ko wiyandikishije uri muri Kuwait yego nari ntarazi yego ariko se kubera iki witabiriye n'amashuri
nkuko nabikubwiye narasomye inkuru yose ibyo basaba bagaragaza ko yuko abakobwa bazatsinda bazabahagarariye u Rwanda mu yandi marushanwa hanze je mu bintu nkunda n'ahantu hose ngiye numva nahagarariye u Rwanda nyine neza kandi ndavuga wow ibintu ni byiza ngize amahirwe yo gutsinda nanjye nkahagarariye u Rwanda handi numva naruhagararira neza yabituma rero nyahitamo n'umitamo ku applying nkitabira aya marushanwa arive ni niba nkumva neza bivuze ko kwiyandikisha muri Miss Global Beauty ari ukumva ushaka guhagarara igihugu gusa nta kindi yego ariko urumva amarushanwa y'ubwiza kenshi kandi abakobwa bagarariye abakobwa urumva ubaye ijwi ry'abakobwa rero iyo uhagarariye abakobwa urusi uhagarariye abantu ni ukumenya ibibazo bafite mu bushobozi babashije kubona nawe ukabasha kubugeza ku bandi yego baguhaye ikazi bavuze yuko bakubwiye ko wamaze gutora wakoze ikirenge no kugira ngo urenge aho ngaho nyuma yuko wenda amaze kugutora wahise utangira iyi myiteguro imyiteguro yanjye kwari ukubanza kubona ibyo basaba ku gihe nkabitanga kandi ntangira kwitegura kumva ko kubuhagarariye abandi ese magarariye abandi ese nafashe iki ese niki nabashishikariza ese ibi nange ese ni ibintu nange mbona nashishikariza abandi yego nicyo natangiye gutekereza no kubifata nkaho nabayewe kugira ngo mugihe nabayewe bitazaba nk'ibintu binguyeho yego amashanga y'ubwiza kenshi bisaba umukobwa ko yiyambaza inshuti abavandimwe agasheringa amafoto akangurira abantu ibyo nabyo ntabwo wabikozeho yego narabikoze mu magroupe atandukanye mbamo inshuti zanjye yego nagiye mbibabwira ariko kubera ukuntu nari maze igihe ntari no mu Rwanda bamwe mana nimero yabo ntayafite ndi nahari anigeze guhinduraho nimero nagiye kuza mu Rwanda nyine hari amanimero nafite byarangwe nyine guhita mbona inshuti zanjye zose ku gihe ariko mpamye neza ko Miss nyiri hano mu Rwanda ndi hano mu Rwanda nzanye ndambabona nkabibabwira nkanabibashishikariza ndi hafi yabo mu rugo batangiye kwita Nyampinga rero yego batangiye kwitegura ko ikamba riri hafi yego aya marushanwa se uyazihe iki aya marushanwa ndumva nibwo bwa mbere aje mu Rwanda ndibaze yari promotion mbere kuri Miss Beauty Rwanda hari andi marushanwa yari ahari hano mu Rwanda ariko aya yo nibwo bwa mbere wenda ntago navuga kubera ko turi aba mbere hari ibintu byinshi tuziho nta byinshi cyane tuyaziho gusa icyo tuzi cyo nuko tufite uza bazatorwa bazagararira abandi mu bindi bihugu nero ni ibintu byiza kandi bakahagarara mu marushanwa agiye atandukanye ubona rero nyine ari ibintu byiza washishikariza n'undi muntu wari wese yego arive uyu munsi iyo urebye abantu hano hanze ikibazo cya depression gikomeje gufata indi ntera yego kuba ufite indwara yagendaga kabije ariko nubashe kugira umwanya wo kubivuga cyangwa se no kubona uwo ubibwira yego wigeze uhura na depression aya cyangwa byarabaye ntiwayimenye kuko hari igihe n'umuntu ayigira ariko nabimenye na depression nigeze ngira na hantu yo guhurira nayo kuko burya impamya ko umuntu ugira depression ni wa muntu wagize agahinda ariko ntabone n'umuntu akabwira njyewe rero ibyo ntabwo byari kumbaho kuko ari ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye sibirenze ibyo ni n'inshuti zanjye rero biroroshye kuba ikintu cyose kimbabaje kuba open nkababwira nababaye gutya byagenze gutya niyo yaba ari umwe muri bo nkamugabo wambabaje gutya na gutya rero nta hantu wahura n'agahinda gakabije iyo wavuze ikikubabaje niyo mpamvu nta hantu mujira nako mushuti zawe hari wigeze ukuganiriza ku nkuru nk'izo yego yakubwiye iki byagenze ni ikibazo yari yagize mu rugo nyine ku babyeyi arababara cyane bikomeye kandi akabona babandi nyine nibo bari inshuti ze akabona nabwira n'umubyeyi we nawe aramukoresha kumukoresha kuko nawe biri muriho ariko ntabwo yagize kagahinda gakabije cyane ku buryo byamugeza kuri risque kuko wenyine yari afite abantu benshi nawe yisanzuyeho ashobora guhita abibwira akaruhuka umutima bakanamufasha yego umufashije gusohoka muri ibyo bihe yego gute namubwiye ko bibaho mu buzima kandi agomba kubivuga
agashira gahinda nimba ari no gushaka kurira akarira nyina akaruhuka umutima ubundi agatangira kwakira kubana nabyo kandi akumva ko ari ibintu bishobora kubaho akakira ko ari nk'uko yaba yanamubuze burundu ariko ubuzima kandi bugakomeza ubundi akiyubakamo ejo hazaza heza hadashingiye ku muntu wari wese arive ku myaka 25 yego hari ikosa bigize ukora na n'uyu munsi wicuza kosa ntago yabura ariko si rya kosa ushobora kumva wicujije cyane ariko amakosa yo ntago avuga ngo uva mu bwana yego kavuga bishoboka nkasubira inyuma birabinabihindura ni ngibi niga mu mbere secondaire nakundaga gukina cyane volleyball nk'umugembwe cya kabiri birandangaza kurusha mbona amanota nigeze mbona mu buzima birambabaza cyane nagize amanota wari munsi ya 50 cyane nari munsi ya 50 cyane kandi nibwo bwa mbere byari bimbayeho ya 40 hafi aho nibwo bwa mbere byari bimbayeho narababaye cyane ndavugana bishoboka ikigengwa tukagisubiza inyuma twagitangira nkisubiraho ya gusa nyine kumenya amakosa nakoze byamfashije ku kindi kimbwe nkikora neza ku myaka 25 yego hari amahitamo mabi wigeze ufata ntayo kugeza umunsi ngira ubitekerezo neza amahitamo aza kugendanye ni iki ibintu umuntu ahitamo ni byinshi nanjye nabaje muri bivaga byose harayo nukuri ntayo arive ku myaka 25 wigeze usubiza inyuma urukundo rw'umusore gute murimo karuvamo kuba yazi ukamubwira ngo subirayo yego cyane rimwe cyangwa kabiri yego nago wabimenya ni inshuro nyinshi yego kubera iki so hari uburyo udashobora gusubizayo umuntu yamaze kubivuga ariko mu gihe ubona biri mu nzira ukagira ukamunyina ugashaka uburyo iyo etape itagerwaho yego ariko no kuba wamusubiza inyuma ikintu umuntu ashobora gushingiraho ni byinshi kuko umuntu byanze bikunze hari ibintu ashobora kugenderaho uhitamo umukunzi rero muri ibyo hari igihe ushobora gusanga atabyujuje bikaba ngombwa ko bidakomeza wavuze ko atari imwe atari kabiri abo bantu bose bagushingiye ntibari bujuje ibyo usaba yego ntibihangane aho bari turabakomeje mube bakomeye arije ku myaka 25 yego uyu munsi ujya ubona hari nk'icyo wasubiza inyuma ku myaka 20 ku myaka 20 yawe y'amavuko wakora kugira ngo ku myaka 25 bizabe ari amahoro sinzi niba uri kumva neza ikibazo ku myaka 20 ni nk'icyo wagira inama Arivera w'imyaka 20 imyaka 20 icyo namugira inama cyo nuko buriya ku myaka 20 beshaba banje secondaire mu byo yakora byose no kubanza kumva ko ari ikintu akunze cyangwa se ari ikintu abona kizamuha kugira ejo heza hafatika ikindi akirinda kujarajara muri buri kimwe akagira ikintu kimwe abamo akakibamo neza akagiramo experience muri icyo kintu byamufasha kugira ngo agire ejo heza nahategure byoroshye yego usobanura gute ubuzima mu ngingo eshatu ubuzima ikintu cya mbere ubuzima ubuhabwa n'ababyeyi cyangwa se n'abantu ukabutangira bufashijwemo n'abo bantu ariko icyiciro cya kabiri ubuzima no ugomba kubwitegurira kugira ngo bugire aho bugera icya gatatu ni ugutangira kubutegurira abandi mu byiciro bitatu ibyo rero hahandi mu cyiciro cya mbere icyo nabivugaho ni ukumva gutega amatwi ubundi ugakurana cyane cya mbere kugira kubaha buri wese kugira ishyaka mu bintu ubona byakugirira umumaro
ibintu bidafite umumaro ukabireka kumva inama cyane zaba izabye cyangwa abandi bantu batandukanye ariko nziza noneho mu cyiciro cya kabiri mu gihe utegura ejo hawe heza ni uguhitamo ibyo wumva ukunze kandi wumva udateganya kuvamo utazicuza ukahategura hakiri kare kandi mu mahitamo yawe ukirinda kwicuza sinamenye ukayirinda yego mu cya gatatu mu gutegurira abandi ntiwite kureba ngo uyu nuko muzi gutya ahubwo ugategurira muri rusange kuko ufasha uyu uri ukamureka hari igihe uriya ari wakuzafasha uyu nanone muri bya bindi yari arimo ugafasha utagize ikintu na kimwe witaho ya nawe ubwawe bigufasha mu gihe uzaba udagishoboye gukora bigufasha hari aho bigufasha yego mu myaka itanu iri imbere urifuza kugera he imyaka itanu iri imbere nifuza kuba ndi ku rwego rwiza mu bigendanye na photographer na videographer na video ku buryo naba ndi kuri rwa rwego rwifuzwa rutari hano mu Rwanda gusa kuba naba nkorera no hanze yego ubwo nushaka kwirukanisha videographer wacu oya ahubwo oya ntabwo nabikoranisha kuko ubundi nakubwiye ko mu buzima ari ugufashanya kuko njye naho nagera ku rwego rwiza byanze bikunze nzakenera umuntu ningera no kuri rwa rwego naba bandi nzabakenera ni byiza ahubwo ko twese tuzamukira hamwe tugafatanya nibwo bizadufasha no kubaka icyo gikorwa kikagera ku rwego ruri hejuru y'urwo kiriho yes yego Arivera turasoje ariko hari umuntu ukubonye mu kiganiro na Nyarwanda TV arifuza kugushyigikira yego ugiye kumwibwira birambuye unamusabe kugushyigikira amazina amashuri nimero ufite muri Miss Global Beauty ndetse nuko ashobora kugushyigikira muri rushanwa amazina yanjye nitwa Kwizera Arivera mfite imyaka 25 amashuri abanza nayize kuri Groupe Scolaire Nyabigega naho nize Troncom amashuri yisumbuye nayo akomereje kuri Lycée Céramique Rwamagana ubu ndi mu irushanwa rya Miss Global Beauty Rwanda 2021 kuntora urajya kuri Eminai urebe nimero yanjye ni 12 ukore kuri vote murakoze cyane mukomeze gukurikira ibiganiro by'Inyarwanda murakoze cyane